Reka nerure uvuge imyato Inesi Turabikwize Inesi Icyo fundo hamye biri Inesi Ruhengeri yatangiye ku tariki ya 17 Ugushyingo 2023 Urumva rero ko muri uyu mwaka 2013 iraba yujuje imyaka 10 Tukaba rero tumaze gushyira ku isoko abanyeshuri barenze 2000 bwombariyemo n'abagiye kuhabwa impamyabumenyi ejo bundi ku tariki ya 27 z'uku nguku wa Kamena turimo ku buryo ku tariki rero 30/6 mu uwo mwaka 2000 perezida wa Repubulika ubwe nyakubahwa Paul Kagame yaje hano ashyiriye ryifatizo kugira ngo hazubakwe kaminuza nk'iyingiyi izita ku bumenyi ngiro Inesi rero ihitamo amaprogramu ikurikije ibikenewe mu Rwanda rwacu. Muri Faculty ya Applied Fundamental Sciences dufitemo programu zirebana na n'ibinyabuzima biotechnology. Aho ngaho dufitemo plant biotechnology irebana n'ibyerekeye ibyatsi n'ibihingwa, tukagiramo food biotechnology irebana n'ibiribwa, medical biotechnology irebana n'iby'ubuvuzi gukora mu laboratoire. Muri département ya statistique, statistique appliquée à l'économie. Statistics applied to economy. Land survey, ariyo topographie, irimo ibice icya advanced diploma, ariyo bita mu gifaransa A1, n'icya A0, bihari bituma abantu bashobora kumenya gupima ibyerekeye n'ubutaka. Tukaba dufite na département ya land administration and management, tukagira département ya civil engineering iri mu dushami tubiri, agashami kamwe ni highway and building yerekeranye n'imihanda no kubaka, hanyuma akandi ni hydraulic and environmental engineering. Faculté y'ibyerekeranye n'ubukungu ndetse n'icungamutungo dufitemo applied economics. Muri applied economics dufitemo international economics, tukagiramo rural development economics, tukanagiramo financial economics, enterprises management, gestion des entreprises. Tukaba dufite na département ya public administration and good governance. Tukagira ni faculté y'indimi aho twigisha icyongereza n'igifaransa n'uburyo babyigisha, tukagira ndetse na faculté y'amategeko. Mu rwego rw'amashami y'abiga bararangije za lisansi, ndavuga za maîtrise, harimo microfinance. Ayo niyo maprogramu ari hano muri Inesi Ruhengeri. Tubona amafaranga avuye ahantu hatatu h'ingenzi. Hari amafaranga ariho n'abanyeshuri minerivari cyangwa school fees, hakaba ayo dukura mu mishinga cyangwa se no mu baterankunga batandukanye, tukagira naturuka mu byo dukora muri ishami rya economics social science and management. Harimo abanyeshuri 461 n'umwe ni bo benshi. Faculté ishami rya applied fundamental sciences bari mo 259, akaba noneho n'indimi 46, amategeko akaba ari 40. Abazarangiza bwa mbere muri rya shami rya topography bazabona AO ni 31, hanyuma abazaba A1 ni 86, ubwo bose hamwe ni 117 muri bariya 559 amaze kuvuga mu kanya b'iryo shami ubwaryo muri rusange. Tukabiro twishimiye ko izo mfura zigiye ku isoko bararangiza ejo bundi kuri uyu nyine wa 27 Kamena, azaba ari kuwa 4, bikaba bizabera hano ku Musanze kuri Inesi Ruhengeri ubwayo. Nkaba mbonewe rero kugira ngo nifurize abanyeshuri bacu barangije kuzagira umunsi mwiza, bona abarimu babo babigishije babareze ndetse n'ababyeyi babo, kandi abashyizeho Inesi tubasaba gukomeza imirimo yo gukomeza kuyubaka kuko abigeze harashimishije. Inesi urakana heza ntara Dorawone yizuba ni muri 2023.